Waruzi byabaye ibiri kuba muri iyi minsi niza amatwi uniza amaso nibiba ngombwa ufata agatebe wicare nibiba ngombwa nanone ufata agacupa niba ushoboye kugasoma gasome utega amatwi y'inare indwanyi umukinnyi karahabutaka umukomando kabuhariwe indwanyi ndetse n'umwe mu barinda perezida tukunze kwita izina ry'abajepe nushaka umwita inkuba kubera ubuhanga igihagararo umuvuduko imbaraga akoresha ibintu by'akabikora neza bituma benshi bamwita rudasumbwa mu kibuga inare ku rugamba inkotanyi nka se ndetse n'andi mazina menshi bagenda bamwita wakwibaza uti se uyu musore ni iki akora iki ni muntu ki ese umwihariko we ni uwuhe n'inare abandi batinya kizigenza Suriyo Tuna umwe mu bajenerali batinywa cyane mu barinda perezida Paul Kagame na wundi ni Ian Kagame nkushimiye ukuri bukurikire kino kiganiro nizera ko utari buze kwicuza iyi ni Rio plugin nguhaye ikaze Reka mwibutse gukanda subscribe wowe utarayikora ujye ukunda kubona ibiganiro byinshi nk'ibi tubagezaho bigezweho tubahaye ikaze Ahangaha ari mu mwaka w'ibihumbi 2019 ubwo yaganiraga na kimwe mu gitangazamakuru ndetse akaba na televiziyo ikomeye cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma y'umukino w'umupira w'amaguru bari bamaze gukina muri iki gihugu asa nk'aho ababwira amateka ye ese niki yakundaga kiri mu Rwanda yagize ati njyewe ubusanzwe nyine mu Rwanda nakuze nikundira ndetse nyina football basketball jumps cyangwa se icyo twakwita gusimbuka ku rwego rwo hejuru cyane ibyo twe dukunze kwita hano mu Rwanda urukiramende aha nibyo yakundaga cyangwa se nibyo yakundaga gukina aho yagize ati iri shuri nje kwiga mu rya William College rizamfasha kwagura impano yanjye ndetse nyine n'imikino nakundaga cyane ibi bizatuma impano yanjye irushaho gukomera ndetse no kwaguka ku buryo burambuye aho hari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri state ya Massachusetts mu mujyi wa Williamstown ahabarizwaga ishuri yigagamo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri make twababwira ko iri shuri yarikinyemo imikino igera ku 8 Reka tubibutse ko ahangaha iri shuri yaryigagamo ibijyanye n'icungamutungo cyangwa se ibyo dukunze kwita accounting mu ndimi z'amahanga yakuye impamyabushobozi cyangwa se icyo twakwita impamyabumenyi mu mwaka w'ibihumbi 2019 n'ubundi ngaho ufata kagatibe nakubwiraga uniza amatwi ubundi nkuramburira ibigo n'amateka by'umusoro udasanzwe wa perezida wa Repubulika y'u Rwanda nyakubahwa Paul Kagame Suriyo Tuna Ian Kagame ubusanzwe afite imyaka 23 yonyine y'amavuko akagira uburebure bungana na santimetero 195 n'ibice 58 ubwo bingana na metero imwe na santimetero 95 n'ibice 58 uyu musoro ukomeye cyane w'igihagararo afite ibiro bisaga 77 urumva ko ari umusore ushinguye kandi ushoboye si ibyo gusa twavuga kuko n'ubusanzwe n'umwana ufite ubwenge budasanzwe haba mu buzima busanzwe mu bya gisirikare ari byo bimugira umusore udasanzwe umusore w'amakaka umusore ufatika kandi ushobora guhangana ibi ari byo byatumye bashobora kumugirira icyizere bakamushyira mu bajepe bakomeye cyane bashobora guhagarara imbere cyangwa se inyuma ya nyakubahwa Paul Kagame bamucungira umutekano ku buryo busesuye twihuse gato
ariko tukiri ku bijyanye n'ubuzima bwa Suryodhana aya ni Kagame ubusanzwe n'umwana wa gatatu mu bana bane imfura muri bo bayita Cyomoro Ivan Kagame agakurikirwa n'undi mukobwa witwa Ange Kagame iheruka gushyingirwa mu bihe byashize nanone kandi ku mwanya wa gatatu tukagira Ian Kagame ariwe turi kuvugaho ku buryo burambuye twafatiye uyu munsi ngo dusobanukirwe ibirwa n'amateka by'uyu musore ukomeye cyane ndetse akaba n'umwe mu basirikare ndetse no mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda ku mwanya wa kane dufite umuhererezi muri uyu muryango akaba ari we Brian Kagame ibi byari bijyanye ndetse nibiranga ubuzima bwa Suryodhana Ian Kagame nyina we muramuzi nuwitwa Jeannette Kagame na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame akaba se umubyara twihuse reka dukomereze kubigwe n'amateka biranga uyu mwana ndetse akaba ni nakangwa ikomeye cyane akaba umwe mu bateri intambwe y'imbere wihuta cyane ugaragara ndetse ufite ubushobozi ubukaka amashongore ubwenge ndetse n'imbaraga zo gukora icyo yifuza cyose kandi akakigeraho nanone twakwibagirwa kuvuga ko ariwe mwana ufite imana idasanzwe mu bana babyawe ndetse baturuka mu muryango wa Perezida Paul Kagame ni ukuvuga ngo guhera mu mwaka 2016 nibwo twatangiye kumenya imana idasanzwe y'uyu mwana wa perezida dore ko aribwo yatangiye kugaragara cyane mu ruhame ubwo hagati y'umwaka 2016 ndetse n'umwaka 2018 aribwo yagaragaye mu mikino igera ku 8 muri kaminuza yigagamo muri William College muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni ukuvuga ko mu mwaka 2019 aribwo Ian Kagame yasoje icyiciro rusange cya gatatu cya kaminuza dusanzwe twita Master's Degree mu bijyanye n'icungamutungo cyangwa se ibyo twita ubukungu muri William College iherereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'uko twabibabwiye haruguru nanone kandi mu mwaka 2022 yasoje amasomo ye ya gisirikare ku rwego rwa Suryodhana ari ryo peti nanubu afite mu ishuri ryisumbuye ribarizwa mu gihugu cy'Ubwongereza rizwi ku izina rya Leo Military Academy mu majyepfo y'umujyi wa Londres mu Bwongereza iri shuri kandi rifite ibigo bikomeye cyane mu gutoza abasirikare bakuru mu gutoza abasirikare cyane cyane ingabo z'ubwami mu kuyobora ingabo abo bita abofisiye gusa nubwo yasoreje mu ishuri rya gisirikare ry'Ubwongereza rya Leo Military Academy hamwe n'abandi basirikare babiri bari barajyanwe muri iryo shuri mu gukurikira amasomo ya gisirikare duheruka kumubona ari yambaye yacya ibi ngibi ni ahandi byaba byarakorewe atari mu ishuri rya gisirikare igako riherereye i Bugesera yambariye rimwe n'abandi peti rya second lieutenant cyangwa se Suryodhana mu ofisiye bato ahangaha yarari kumwe n'abandi basirikare benshi uyu muhango witabiriwe na Madamu Jeannette Kagame ari kumwe n'umugabo mukuru w'ikirenga bw'ingabo z'u Rwanda nyakubahwa Paul Kagame aribo babambitse aya mapeti ya ofisiye bato kuri uyu munsi mu mwaka 2018 ubwo igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Maroc bari bari gukina umukino wa football w'abana bakiri bato batarengeje imyaka 20 y'amavuko uyu mukino ukomeye cyane wagaragayemo Ian Kagame nk'umwana wiyumvamo impano ndetse unashoboye gukina umupira w'amaguru ubwo ari umukino ukomeye cyane yabashije kwitwara neza ubwo yari umwataka ukomeye cyane imbere mu kwataka mu gushaka imipira karabutaka iravamo ibitego aho yitwaye neza uyu ni umukino ukomeye cyane wari witabiriwe na mama we Jeannette Kagame ndetse na mushiki we Ange Kagame ni umukino ukomeye cyane nanone yahuriyemo na murumuna we Brian Kagame nawe bahuriye mu kipe imwe ikipe y'Amavubi abana bato batarengeje imyaka 20 muri uyu mukino ukomeye cyane igihugu cy'u Rwanda cyari gukina n'igihugu cya Maroc si imana gusa Ian Kagame afite yo gukina umupira w'amaguru nuko akomeza gutangaza ko afite impano nyinshi imikino igitandukanye agenda akina nk'uko bikunda kugaragara ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye harimo umukino wo gusimbuka urukiramende gukina umupira w'amaguru kwirukanka ndetse n'umukino wa basketball ubu ngubu navugwa neza ko abarizwa mu kipe ya gisirikare ya APR Volleyball Club
aya ni Kagame akomeye cyane kandi nahangarwa bitewe n'ubumenyi yakuye hanze y'igihugu ndetse no mu Rwanda muri rusange. Abantu bakurikiranira hafi ndetse banakunda uyu musore aya ni Kagame ibahura batangaza ko nyakubahwa Paul Kagame yibyaye bwa kabiri ubwo yibarukaga aya ni Kagame. Ibi ababivuga bakomeza bavuga ko ari Kagame w'ibyeye bwa kabiri ubwo yibarukaga aya ni Kagame, kandi banemeza neza ko azatera ikirenge mu cyase nk'uko se yakoze ibintu bikomeye birimo kubohora igihugu cy'u Rwanda ubwo yabikuraga mu maboko ya Sekibi mu 1994, ndetse bakanakomeza bemeza neza ko azakora byinshi bizateza imbere igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda muri rusange. Ese wowe uyu musore w'ubukaka, ubushongore, ubwenge, imbaraga zidasanzwe twavuga ko afite mu gukora ibintu bitandukanye bidasanzwe ubibona ute? Ese ubonejo bizagenda bite? Bizaba bimeze bite? Twandikire muri comment utubwire uko nawe ubibona. Nge mbona ari bidasanzwe, azakora ibitangaza. Turagushimiye kuko wadukurikiye ukanyurwa n'iki kiganiro, n'ahandi uzakura ibiganiro byiza nk'ibi atari kuri Radio Plugin. Kora subscribe ubundi dukomezanye ibindi biganiro byiza nk'ibi, ukomeze kugubwa neza.